Gusa nawe ubundi ni icyuma, nawe umusarane kuri umwana nyagasani. Ufite umwana mwiza pe. Murakoze. Umwana murasa neza fotokopi. Ndi kuba ibyaje. Murakoze cyane. Nawe nanjye nkunda abana. Nkunda abana. Burya abana nk'abana ni umugisha n'abamarayika. Cyane, abana ni umugisha. Kandi ikindi, jya wisanzure mu gihe ntaragenda nyisanzuraho, ngo ibibazo ufite ndetse n'umwana ufashe n'umwana, sibyo? Urakunda burya umwana aba akeneye kurya neza. Nta kibazo, nta. Oya humura. Mama atwitaho rwose, umugore wawe ni intangarugero, amwitaho bihagije, nta kibazo nagira. Nanjye namwitaho mu gihe biri hano. Burya umwana nk'uriya aba akeneye ifu y'igikoma, aba akeneye amata, aba akeneye imbuto, kugira ngo akomeze akure neza. Humura ngo ntiyisanzuraho. Rwose humura. Ntabwo se buriya madamu yawe yamukoreye yamuha imbuto? Amata, ariko ntabwo aratangira gufata ibintu byo kurya, ikintu afata ni amata. Amata. Wenda n'agakoma niko yatangiye kunywa. Humura rwose. Humura rwose nanjye. Nubushe inkuru yawe birambabaje, ngira agahinda ku mutima. Ariko ihangane rero mu rugo rwiza. Sibyo? Iyo uri mu rugo rwiza, uhuye n'abantu bafite umutima mwiza, humura cyane. Humura rwose. Ndashima Imana ko yahuje nawe, kandi umbabarire rwose nari natangiye kugutekereza nabi, sinakubeshya. Njyewe umuntu ambereye umuntu mwiza, nanjye ngira ngo mubwize ukuri. Ubu numvaga uri mwishitani bitewe n'ukuntu abantu hanze bakuvuga. Oya, cyagiye burya, urabizi burya abagabo hagiye duturuka mu mirimo dutwara n'utuntu tutuvanga mu mutwe. Nazamukanye umujinya abakozi tukunda abagore. Ndabyumva. Niyo mpamvu ubundi ntagusohoje, ariko Oya, nta kibazo. Uramaze kubibona ukuntu tuganiriye, umuntu mwiza pe. Umbabarire kugufata nabi, kandi ntabwo bizongera. Umuntu yagiye kugufata nka dadi. Yego. Nta kibazo. Oya, umuntu rwose. Sawa, reka njye gufasha uturimo nyine abandi. Yego. Aha nta kibazo rwose. Sawa sawa. Sawa. Mbere injiji imvura yumvishe ko nkunze umwana cyane, ndamukunze, kuko mvuze ko umwana we ngomba kumwitaho. Iri joro Bakunzi b'inzira y'umusanda bashuje aho muherereye hose, mumaze kubona kangahe ibintu bikomeje kuba byakomera cyane, mwamaze kubona kango bita Isimbi ibyo bigiye kuba byagenda nabi, ndetse Isimbi agiye kuba yabura umwana we cyane, ko mwamaze kubona ko kino kigabo ni shitani kivuze tuno mwana ngiye kuba namwe bari nijoro. Ese none bigaze kuba byagenda gute? Ambere yuko dukomeza, nimba yuzuye yuko Imana ibwaze kuba yarinda umwana wa Isimbi, ndetse Imana iri bwaze kuba yakora ibitangaza ikabasha kuba yarinda umwana wa Isimbi, ndagira ngo ujye muri comment wandikemo amen amen, utwereke ko wizeye Imana kandi wizeye yuko Imana ibwaze kuba yarinda umwana wa Isimbi. Rero nyaboneka ndagira ngo ubashe kuba wajya muri comment ubundi wandikemo amen amen, utabasha kwandikamo amen amen ushyiremo amen mu umutima, utwereke ko ukunda ino filimi zino masaka, kandi utwereke ko nawe wifuza yuko ibyo ibyarugemwa byose byajya ndetse n'ibya byose byajya hanze. Ese nubwo bwaze kuba byagenda gute kanga navuga ko ino ibintu bigiye kuba byagenda, uko navuga kanga ibintu bigiye kuba byahindura isura muri ino filime Inzira y'umusaraba. Ese none biri bwaze kuba byagenda bite ko navuga kanga bita Isimbi nayo ibintu bigiye kuba byagenda nabi, ndetse Isimbi ashobora kuba yabura umwana we, none biri bwaze kuba byagenda bite? Ndabisikire benshi mufite amatsiko, ndetse ari benshi mukomeje kwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda, gusa ngiye kuba nabara amatsiko kandi ngiye kuba nabwiye igiye kuba byakurikiyeho byose. Dore ko ngiye kuba nakubwira ibyo hanga bita Emile abashije kuba yakorera, dore ko navuga ko are abashije kuba yatungwa, ndetse are bigiye kuba byamutera ubwoba bukomeye cyane cyane ko mumajije kubona ko Anne ndetse na Rugema batangiye guserebura bazi yuko bamajije kwivugana Emile. Gusa twamajije kubona ko Emile ari muzima, ndetse Emile yamajije kuba yatangira koroherwa. Ese none bigaze kuba byagenda gutanga uwo bita Rugemwa namara kubona yuko Emile akiri muzima, ndetse ahangana are namara kumenya ko Emile atapfuye, biri bwaze kuba byagenda gute cyane ko mumajije kubona kango bita Rugemwa. Rugomwa ahamagaye Nyantambara amubwira ati ubu ngubu Emile twaramwivuganye, ubu ngubu umwanzi wacu twaramwishe. Ese noneho bigiye kuba byagenda gute kandi avuga ko Emile ari muzima ndetse Emile agiye kuba yatangira urugamba rwo kuba yajya kwihora ndetse agiye kuba yafatanya na Kamarade. Noneho aha ibintu bigiye kuba byagenda bite? Mbere ko dukomeza nagira ngo manze ngusaba akantu gatoya nyaboneka, ndagira ngo ugire ijambo rimwe ubwira abantu bashumba babashije kuba batabara Emile, ndagira ngo ugire ijambo rimwe ubabwira kuko muri kubona ko bakoze igikorwa cy'intwari ndetse bakoze ibiko bashoboye kose kugira ngo babashe kuba batabara ubuzima bwa Emile. Ese urumva bakwiye kuba bahabwa ikihe gihembo? Nawe ushobora kujya muri comment ukabasha kuba watubwira kugira ngo utwereke ko ukomeje kudukurikirana kandi ukomeje kugenda ufite amatsiko ndetse ushaka kugira ngo umenye ibigiye kuba byakuri ibyo byose, dore ko ahangaha mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byaryoha. Ese noneho biri bwaze kuba byagenda bite ko navuga ko ahangaha ibintu bigiye kuba byaba uburyohe gusa ndetse ahangaha ibyo bishi mufite amatsiko ndetse ibyo ahangaha ibyo bishi mukomeje kugenda mwibazaho cyane mugiye gutangira kubona muri filime Inzira Musangira. Mwamenye ko batangiye kubaza Emile ati ese ninde wakugize gutya, ese wabaye gutya uri kujya hehe? Angira ngo ngikwango bita Emile nta rindi jambo yavuze ati ndashaka Anita, Anita ari hehe? Urumva kango bita Emile agikunda Anita cyane ndetse Emile akomeje kuvuga ati Emile ndashaka Anita, ndashaka kugira ngo umenye hano Anita ari. Urumva kango bita Emile akomeje kuba yatekereza Anita. Ese none biri kaza kubyagenda gute kanga navuga ko Emile yatandukanye na Anita ndetse Emile azi yuko Anita yapfuye cyane ko Emile mpamvu zati andashaka Anita nuko azi yuko na Anita bamurashe gusa nagazi yuko Anita bamutwaye. Ese none bigaza ko yagenda gutanga ubita Emile naramuka amenye ko Anita bamutwaye, naramuka amenye ko Ari yatwaye Anita, none ko mugiye kubona umujinya wa Emile ndetse mugiye kubona ko ahangaho bita Emile agiye kuba yarakara bidasanzwe ndetse agiye kuba yashaka uburyo ajya kwihora, dore ko navuga ko nubwo agiye gushaka uko agenda kugira ngo abashe kuba yajya gushaka Anita, navuga ko agiye guhaguruka ubundi bikamunanira cyane yuko nta mbaraga afite ndetse nkabonye ko kugira ngo agende bari kugenda bamurangase mu maboko gusa ngahe mugiye kubona ko agiye gushaka uburyo abona imbaraga kugira ngo abashe kuba yajya kwihorera. Ese none bigaza kuba byagenda gute? Navuga ko ahangaha ibya Ari nabyo bigiye kuba byagenda ndetse Ari agiye kuba yabona ko ibyo yakoze noneho nta mikino agiye kubona ko we yakinishije adakinishwa, none ko navuga ko ngo bita Emile nta bintu by'ibikino ndetse Emile nta bintu by'imiyaga cyane ko Emile yaramaze igihe kirekire atuje ndetse Emile yari kugerageza kugira ngo ahunge ibibazo byo kwa Rugema ndetse ahunge na Rugema gusa mwe mu gikwanga navuga ko bagumeje kumukurikirana ndetse bagashaka kugira ngo banamwice. Gusa navuga ko ngo bita Emile noneho agiye kubona ko nta keza kabo ndetse Emile agiye kubaga nta kinya. Ese none bigaza kuba byagera gute kango bita Ari nawe biramucanga ko ngaho navuga ko arebera bwaze kuba byamutera ubwoba kubona Emile akiri muzima ndetse kubona Emile yarakize kubera bwaze kuba byamutera ubwoba bukomeye cyane cyane yuko ngo bita Ari azi yuko yishe Emile, ngira ngo mbonye kwanga ari kubiserebura ndetse nongeye ngo ariko ngo bavuga ati ubu ngubu Emile twaramwishe igisigaye no kugira ngo dukore ubukwe na Anita ubundi nitwe tujya kwibanira hanze. Ese bino no bizagenda gute kanga Ari akomeje gupanga uburyo yajya kubanamo na Anita hanze akasezerana Anita gusa Anita murabizi neza ko adakunda Ari. Ese none bigaze kuba byagenda gute kanga ha ibintu bigiye kuba byagenda no kanga ibintu bigiye kuba byahinduka intambara noneho kangaha navuga ko bita Emile agiye kuba yabivuga ko navuga ko Emile agiye kuba yakora agashya gakomeye cyane. Nawe ndabizi kuri kubyibazo kandi ndabizi ko ufite amatsiko menshi gusa ugiye kubona ka gace kagiye kuza noneho kagiye kuza Emile nta mikino ndetse kagiye kuza Emile ari kwitoza kugira ngo azabashe kuba yajya guhangana na Ari ndetse abazabashe kuba yajya gushaka uko agwanira urukundo rwe. Ngira ngo banye ko ango bita Emile yasezeranyije Anita akamubwira ati ko bizagenda kose nzakuba imbere kandi nzaguma kukurinda. Rero mugiye kubona kanga isezerano rya Emile agiye kurinda ndetse Emile yiyemeje kuba yagwanira Anita. Ngira ngo wumvishe ko ngo bita Emile yabwiye Kamarade uko byagenda kose ngiye kuba nagwanira urukundo rwanjye. Ngira ngo nabizi ubwo ango bita Emile yatandukanaga na Anita bitewe n'aho umuyobozi w'umudugudu agafata Anita akamujyana. Ngira ngo ko ngo bita Kamarade Emile yavuze ati ngiye kuba nakora uko nshoboye ubundi ngwanire urukundo rwanjye kuko uriya mukobwa ndamukunda cyane sinakwemera ko ajya kure yanjye ndetse sinakwemera kumubura byoroshye gutya. Ese none bigiye kuba byagenda gute kanga ibintu bigiye kuba byaryo nta matsiko n'imishike no kubaza bigiye kuba byagenda gusa mugiye kubona ko noneho anga ibintu bigiye kuba byaba uburyo ndetse ibintu bigiye kuba byaba umuriro muri no filime Inzira y'Umusaraba, dore ko mugiye kubona ko ino filime yacu igiye gutangira kuzanamo udushya twinshi ndetse mugiye kuba mwatungwa cyane. Mbere ko dukomeza ndagira ngo umanze urebe kano gafilime n'agafilime keza cyane ndetse n'agafilime kari guca ibintu hirya no hino, dore ko abakabonye batangiye kukirahirira cyane. Ndagira ngo nawe umanze urebe ino trailer ubundi nize tugana ku bigiye kuba byakurikiye ndetse mbabwire n'agashya kabashije kuba kagaragara muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Amazina yanjye banyita Kazuba. Muraho, amazina yitwa Derrick. Mbere yuko tubagezeho itangazo mwanze murebe ino trailer. Mukunzi wa filime nyarwanda, noneho Bonflix kuzana filime y'akataraboneka yitwa Nibavuga Barababara. Ni filime ivuga ku mugabo witwa Murenzi watandukanye n'umugore w'inyuma akaza kwishakira undi mugore witwa Fabiola. Gusa Murenzi afite abana babiri ariwe Keria ndetse na Rwiri. Ese Keria kashaka kwica mukase Fabiola yaba ari kumuziza iki? Suwe ibi ni biki wari ugiye gukora? Ibi ni biki wari ugiye gukora? Wari ugiye kunyica washye cyane. Narabivuze. Wari ugiye kunyica. Ese ko umudugudu Michel yivanze muri iki kibazo? Kirakemuka. Fabiola, tugira uburyo tugenza ibintu, reka maze mvugane na papa. Uyu ntabwo ari we wagiriwe icyaha. Ku rundi ruhande Fabiola afite imipango mibi, arashaka kurya imitungo yose ya Murenzi ubundi akisangira urukundo rwe kuko afite undi muhungu bakundana. Ndagukunda. Ese mama Keria we azongera abonane n'abana be? Murenzi namenye yuko Fabiola afata abana be nabi, bizagenda bite? Namenye yuko Fabiola bwo afite imigambi yo kumurya imitungo ye yose akigendera, bizagenda bite? Ntucikwe n'iyi filime iri guca kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Bonflix. Manuka muri comment twayipininze, ni comment ya mbere uyiklike urahita ugera kuri Bonflix, kore subscribe ubundi uryoherwe. Episode ya mbere n'iya kabiri uzahageze. Wa mana we, urareba ni wowe ubyumva nuko araguhemukiye. Ya trailer urebye ni ya filime bitwa Nibavuga barababara. Mumanukiye kuri comment ukirikeho urahita ubona link iyi filime vuba ahangaha muramumbonamo. Nanjye muramumbonamo. Murakoze. Ngira ngo nawe urabibonye yuko ari filime nziza cyane, ngira ngo urabibonye yuko ari filime igiye gutangira guca ibintu mu minsi mike cyane. Nawe rero ndagira ngo nawe utazacikwa, nyarukiro ubashe kuba wakana subscribe kugira ngo utazagucika ndetse uzabashe kuba wamenya buri kimwe cyose, dore ko ari filime nziza ndetse dore ko ari filime igiye kuba ifite story nziza iryoshye cyane. Ese none bibwaze kuba byagenda gute muri ino filime Inzira y'Umusaraba? Twari turi kuganira tureba igiye kuba byakurikiyeho byose, gusa mugiye kubona kangahe ibintu bigiye kuba byanyu, ndetse mugiye kubona ko ahangaho bita Emile nta mikino, ndetse Emile nta bintu by'imishinyika ari bwaze kuba yazana muri bino bintu. Dore ko navuga ko Emile agiye kuba yafata umwanzuro ukomeye cyane, ndetse Emile agiye kuba yajya kwihorera kuri Are. Ese bizagenda gute Emile bizamugwa amahoro? Dore ko twabonye ko ahangaho bita Are afite imbone, ndetse Are afite uko akora uko ashoboye kose kugira ngo abashe kuba yatsindira Anita. Gusa twabonye ko ahangaho bita Emile nawe akunda Anita. Ese Emile bizabasha kuba byamuhira kuba yagwanya Are? Nawe amatsiko ni menshi kandi uri kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda, gusa ugiye kubona ko noneho angahe ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane. Maje kubona ko ahangaho kwa Rugemwa naho ibintu dushye, maje kubona ko ahangaha Mama Kanyana nta bintu by'ikino, ndetse Mama Kanyana yabwiye Rugemwa ati ngiye ntabwo ngutinye, ndetse mu bukanga ngiye sindimo. Ese nawe bwaza kuba byagenda gute ko twamaje kubona ko ahangaho bita Rugemwa yari gusaba Mama Kanyana amubwira ati ntuzegere uha mama iribagize ibyo, ntuzegere mama iribagize ugira n'ikintu na kimwe umuha. Gusa twabonye ko Mama Kanyana yavuze ati ngiye nta kibazo na kimwe mfitanye na mama iribagize, ndetse nta kibazo na kimwe dufitanye ku buryo namwima ibiryo, cyane yuko ibiryo ubirya ukabinyeretse, ibiryo bibire bigera mu nda bigahinduka umwanda ubundi bigasohoka. Numva ko noneho ahangaho bita Mama Kanyana mikino, ndetse Mama Kanyana mama maje, ndetse Mama Kanyana yiteguye kuba yarinda mama iribagize. Ndabizi ko ari benshi mwari mukumbuye Mama Kanyana, ndetse ari benshi mwari mwakomeje kugenda mudusaba muvuga ati se Mama Kanyana byagenze gute, Mama Kanyana ko tutamubona muri ino filime Inzira y'Umusaraba mwamugaruye byagenze gute? Gusa mwamaje kubona ko ubusabe bwanyu twabwumvishe, ndetse Mama Kanyana yagarutse muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Ngira mwabonye ko ahangaha Mama Kanyana we nta bintu by'ibikino, ndetse Mama Kanyana agiye kuba yatangira kurinda mama iribagize. Ese bigiye kuba byagenda gute ko ari benshi mwishimye, ndetse kubona mama iribagize yongeye kubona umuntu umuganiza, ndetse no kubona mama iribagiza yongeye guseka, cyane ko yaramaze igihe kirekire nta muntu abona wo kumuganiza, cyane ko ahangaha kwa Rugemwa yarari yaba Fabiola cyangwa Rugemwa nta n'umwe bumvikana. Mwumva rero kuba Mama Kanyana agarutse ari ibintu byiza cyane, ndetse ari byo benshi mwishimiye kubona Mama Kanyana yongeye kugaruka muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Ese noneho bizagenda gute, bizarangira gute kangahe ibintu bigiye kuba byaryo noneho kandi mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, cyane yuko Rugemwa nawe ibyo bigiye kuba byarangira, ndetse Rugemwa nawe agiye kuba yajyanwa muri gereza, ndetse Rugemwa agiye kuba yahanirwa ibyaha byose yakoze. Ese noneho bigaze kuba byagenda gute ko navuga kangahe ibya Rugemwa nabyo bigiye kuba byamenyekana, ndetse Rugemwa ibyo yanze kumenyekana, ndetse Rugemwa ibyo yishe imyaka myinshi bigiye kuba byajyanze, noneho biri bwaze kuba byagenda gute kanga ibintu bigiye kuba byagenda, ndetse kuri benshi mwifuza kubona Rugemwa mu gereza, ndetse kuri benshi mwifuza kubona Rugemwa ari gutakamba asaba imbabazi, ko mugiye kubona ko Rugemwa bigiye kuba byamucanga, ndetse ko mugiye kubona ko Rugemwa agiye kuba yasebera mu rukiko, ndetse Rugemwa ibyo ari kwigira byose agiye kugira mu rukiko ubundi bikamucanga, biri bwaze kuba byagenda bite? Cyangwa mwamaje kubona kanga bita Rugemwa afite ubwoba bwinshi, ndetse Rugemwa kubera ko azi ko ibyaha byose yabikoze, ndetse kubera ko azi yuko ibimenyetso byose mushinja berengera ngo ubonye ko yashatse kugira ngo yivugane mama iribagiza gusa na yivugane mama iribagiza ndetse na iribagiza gusa, abonye ko ahangaha uyu Rugemwa yashatse abicanyi gusa, navuga ko urwo Rugemwa yashatse abicanyi n'ubundi batazigira bica mama iribagiza, cyane yuko Rugemwa yashatse kwica mama iribagiza, ndetse Rugemwa yashatse kuba yarimbura iribagiza ndetse na musaza we, gusa byose bikarangira bimwangiye. Urumva ko rero ahangaha ibyo Rugemwa byose yapanga, ndetse n'ibyo Rugemwa byose yashaka gukora n'ubundi bitazigira bikunda. Ese none bigaze kuba byagenda bite kanga navuga ko na iribagiza nawe ari mugenda gakomeye cyane. cyane ko navuga ko Iribagiza aha ngaha ari mu gahinda gakomeye cyane, cyane ko Iribagiza ari kubona Cyusa yizeye ndetse Cyusa akunda cyane atangiye kumujya kure, cyane ko mwe mwabonye ko Cyusa yarahaye isezerano Iribagiza amubwira ati nzakubera amaso ndetse nzakuba hafi. Gusa muri kubona kangaha Cyusa atangiye kwereka Iribagiza ko atakimukunda, ndetse Cyusa atangiye kubwira Iribagiza ati njyewe narakurambiwe ndetse untera n'imyaka umuryango wanyu untera ibibazo bikomeye cyane. Ese none bigaze kuba byagenda gute kango bite? Iribagiza yavuze ati nimba ari uko nguko ubifata gusa ntangiye kubona wowe wanyeye kandi waransezeranyije yuko uzanira ndetse waransezeranyije yuko uzambera amaso yanjye. Ese noneho Cyusa ni ibiki atangiye gukora? Niyo mbere ko dukomeza nagira ngo ugire ijambo rimwe ubwira Cyusa muri komenti, kuko muri kubona kangaha Cyusa nta keza kandi muri kubona ko Cyusa atangiye kuba yakwiteretera abandi bakobwa, cyane ko mwamaze kubona ko Cyusa yaratangiye kugenda ateretana n'abandi bakobwa, cyane ko mwabonye ko Iribagiza yinjiraga mu nzu Cyusa ari kuvugira kuri telefone ye adagasohoka akajya kuvugira hanze. Ngira ngo mbonye ko bite Iribagiza yabajije Cyusa ati ese ni ukubera iki iyo ninjiye buri gihe iyo nsanzwe uri kuvugira kuri telefone uhita usohoka, cyangwa iyo baguhamagaye turi kumwe kubera icyo usohoka ukajya kwitabira hanze kandi mbere utarabikorwa ngo ujye kwitabira hanze, niki cyabaye? Gusa abonye ko bita Cyusa yahise agira umujinya ndetse Cyusa yahise atangira kubwira Iribagiza nawe akatangira kumutuka amubwira nabi. Ese none ibya Cyusa byo bizarangira gute kangamwe kubona ko Cyusa atangiye guhemuka ndetse Cyusa atangiye guhemukira Iribagiza, kandi mubizi neza ko Iribagiza yabaye hafi ya Cyusa ndetse Iribagiza yarinze Iribagiza ndetse Iribagiza yarinze Cyusa inshuro nyinshi akabasha kuba yamurinda abicanyi, ndetse Iribagiza yabashije no kuba yatabara Cyusa. Ngira ngo mbonye ko Cyusa ubwo yari mu ishyamba agiye kuba yapfa ndetse Cyusa bamuziritse umubiri wose, bamuziritse ibirere ndetse n'imigozi bari bamuziritse. Ngira ngo mbonye ko ngo bite Iribagiza yaje akamuhambura ndetse Iribagiza akabasha kuba yamutabara ubundi akamujyana. Gusa muri kubona kangaha Cyusa nta keza ke ndetse muri kubona ko Cyusa atangiye guhemuka cyane ndetse Cyusa atangiye guhemukira Iribagiza, ubundi Cyusa atangiye kwanga Iribagiza kandi mubizi neza ko ango bita Cyusa anga mubizi neza ko bita Iribagiza akunda Cyusa cyane ndetse Iribagiza akora buri kimwe cyose kugira ngo abashe kuba yarinda Cyusa. Gusa navuga ko Cyusa atangiye kuba yamujya kure. Ese bizagenda gute? Bizarangira gute? Ndagira ngo nawe ujye muri comment rero ugire ijambo rimwe ubwira Cyusa ko muri kubona ko ibintu Cyusa ari gukora ibyo. Ndagira ngo ujye muri comment ugire ijambo rimwe umubwira cyangwa umugire inama, kuko ibintu Cyusa ari kwikora ndabizi ko ari benshi biri kubabaza kandi ndabizi ko benshi muri kubabazwa n'uburyo Cyusa atangiye kwitwara imbere ya Iribagiza, cyane yuko mubizi neza kwanga Iribagiza akunda Cyusa. Ese noneho bizagenda gute Cyusa Iribagiza namukamenye yuko Cyusa muca inyuma bizagenda gute? Ese noneho Iribagiza azabasha kuba yahimba bazi Cyusa? Dore ko navuga kanga bita Iribagiza agiye kuba yahumuka ndetse Iribagiza agiye kongera kureba. Ndabizi ko ari benshi mwifuza kubona Cyusa, ndabizi ko ari benshi mwifuza kubona Iribagiza ariko yanditse benshi mwababajwe no kubona Iribagiza yarahumye. Gusa mugiye kubona kanga bita Iribagiza agiye kongera kuba yahumuka ndetse ibintu bigiye kongera kugenda neza, ndetse Iribagiza agiye kuba yagira mu rukiko ubundi ari mutaraga ubundi agashinja Rugemwa ibyaha byose, ubundi Rugemwa akabasha kuba yajyanwa muri gereza. Ese noneho bizagera gute ko navuga ko ari benshi mwifuza kugira mubone Iribagiza yahumutse? Gusa ndagira mbamara amatsiko mbabwire yuko dogiteri agiye kuba yazanira umuti Iribagiza ubundi Iribagiza akabasha kuba yahumuka. Ngira ngo nabizi yuko angaho bita dogiteri ari wagiye utabara ndetse dogiteri we wagenda kuzana umuti ubundi ukavura hanga, ubundi ko navuga ko uburozi bwose bwo kwa Rugemwa dogiteri aba afite umuti ubuvura. Ese biraza kuba byagenda gute dogiteri naramuka amenye ko Iribagiza yahumye, ko navuga ko agiye kuba yamuzanira umuti ubundi Iribagiza kongera kureba noneho kangahe ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane, kangahe ibintu bigiye kuba byagenda noneho biraza kuba byagenda bite kuri benshi mufite amatsiko ndetse no kuri benshi mukoresha kose bigiye kuba byagenda. Mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane. Nkamaje no kubona kangabo bita mu Makanyana yakomeje kugenda asobanura Iribagiza amubwira yuko Kanyana impamvu adagihari ari ukubera yuko nyina ntambara ashatse kuba yamurwa. Gusa twese turabizi impamvu yuko impamvu Kanyana yagiye, impamvu ndetse Kanyana yavuye anga kwa Rugemwa ari ukubera ko musaza wa Iribagiza yanze Kanyana. Ngira ngo abonye ko anga ariyo mpamvu Kanyana yagiye, ndetse Kanyana yari afite umujinya ndetse n'uburakari bwinshi, ndetse Kanyana yashatse no kuba yakwivugana Sylvie kubera ko Sylvie yaramutwariye umugabo. Rero ibi ngibi mama Kanyana yikubeshya avuga ati impamvu Kanyana yagiye no kubera ko nyina ntambara yashatse kumuroga. Mwese murabizi yuko ari kubeshya. Ese bizagenda gute Kanyana azabasha kuba yagaruka? Ese namwe mwifuza kubona Kanyana yagarutse muri ino filime Inzira y'Umusaraba? Nawe ndagira ngo ujye muri comment utubwire niba koko wifuza yuko Kanyana agaruka muri ino filime Inzira y'Umusaraba, kuko ni benshi amukomeje kugenda mubaza cyane muvuga ati ese ko mama Kanyana yagarutse Kanyana ari hehe? Gusa mugiye kubona ko Kanyana agiye kuba yagaruka ndetse Kanyana agiye kugaruka none nta bintu by'imikino, ndetse Kanyana nawe agiye kugaruka afite umujinya ndetse no kuba yakwihorera kuri Sylvie. Ese intambara ya Sylvie ndetse na Kanyana bizagenda gute? Bizarangira gute? Nawe amatsiko n'imishikano nakomeje kwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ugiye kubona yuko angaha ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane. Nkomeje no kubona kangaha ibintu bitameze neza, nkomeje kubona ko angaho bita Anita ari kwa muganga ndetse Anita ibintu bitameze neza, ndetse nkomeje kubona ko Anita nawe yatangiye kugenda ava muri kumanyira. Nkumvije ko ngo bita Anita yatangiye kugenda akorora avuga ati Emile. Gusa nkomeje kubona ko ngo bita Are yageze kwa muganga akavuga yuko ari we Emile. Gusa turabizi neza yuko Are ari kubeshya, ndetse Are nubwo yavuze ati uyu mukobwa arankunda cyane, nubwo yavuze ati n'umukobwa arankunda ku buryo yakora buri kimwe cyose kugira ngo ambone. Turabizi neza yuko ngo bita Anita adakunda Are. Ese biri bwaze kuba byere gutanga uwo bita Anita namuka avuye muri koma, Anita namuka agarutse agasanga Are aramugwaje ndetse agasanga Emile ntawe uri iruhande rwe, biraza kuba byagenda gute? Ko navuga ko ngo bita Anita agiye kuba yatiza akavuyo gakomeye cyane, ndetse Anita agiye kubyuka avuga ati Emile, asakuza cyane avuga ati ndashaka Emile. Mugiye kubona ko noneho ibintu bigiye kuba byahindura isano, no kangahe ibintu bigiye kuba byagira igihe cyane. Kuri benshi mufite amatsiko ndetse no kuri benshi bwoje kwibaza muvuga ati ese Emile ndetse na Anita bazongera guhura? Mugiye kubona ko angahe ibintu bigiye kujya, ndetse mugiye kubona ko bagiye kongera kuba bahura. Babwira ati rero kuri ukomeje gukurikirana Inzira y'Umusaraba, ndetse no kuri wowe ukomeje kugenda ufite amatsiko, ndetse no kuri wowe wifuza kuba wasoza ino filime Inzira y'Umusaraba, ndagira ngo ngwisebura akantu gatoya cyane, nyamuneka ndagira ngo ukande kuri buto ya subscribe kugira tujye gukomeza kubana, kandi dukomeze kugenda dusongekwa byinshi muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Dore ko ari benshi baba mufite amatsiko, ndetse ari benshi bamwe mwibaza ukuntu bigiye kugenda, gusa ahangaha nkababwira ibigiye kuba byakurikiye byose, kandi ndagira ngo mbabwire ko ahangaha nongeye kuba nabakora agashya, ndetse benshi ngiye kuba nabatungura cyane. Niba nawe ushaka kugira ngo urebe surprise ngiye kuba nabakora, ndetse niba ushaka kugira ngo urebe uburyo ngiye kuba nabatunguramo, ndagira ngo ubashe kuba wakare subscribe kugira ngo umunsi nabakoreye agashya utazabasha kuba wacikwa, ndetse uzabashe kuba wamenya byinshi kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Ko ngiye kuba nababwira amateka ya buri umwe wese ukina muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Rero nyamuneka nshobora kugira ngo umenye amateka ya buri umwe wese, ndetse n'amateka ya Cyusa, ndetse n'amateka ya ngaya ya Anita ndetse na Emile, ndetse n'uburyo babayeho. Adreka ari benshi mu bibazaho cyane, ndetse ari benshi mu bibazaho ibibazo byinshi, gusanga ngiye kuba nabakorera buri kimwe cyose, ndetse ngiye no kuba nabereka buri kimwe cyose, ndetse ngiye kuba nabereka ahangaha uko Anita ndetse na Emile babaye, ndetse mbashe no kuba nababwira amateka atangaje ya Anita ndetse na Emile. Nimba koko ushaka kugira ngo uzayibone, ndetse nimba koko ufite amatsiko, ndetse nayo nimba koko ushaka kugira ngo uzamenye byinshi, nyamuneka icyo usabwa ni ikintu kimwe gusa, no gukanda subscribe, ubundi tukajya dukomeza kubona, kandi ubundi tukajya dukomeza kwisobanukirwa neza ino filime Inzira y'Umusaraba. Dore ko ahagana avuga ko ibintu bigiye kuba byaryo, ndetse mugiye kubona ko ino filime yacu yagiye kuba yagana ku musozi. Dore ko ahangaha ari benshi muhora muvuga ati ino filime zarangira gute, bizagenda gute? Gusa ugiye kubona ko ino filime igiye kuba yagera ku musozi, kandi igiye kuba yagira iryoshye cyane. Dore ko ahangaha mugiye kubona yuko ibintu bigiye kuba byaryoshye cyane, kandi mugiye kubona iherezo rya Rugema ndetse na Nyantambara ndetse na Fabien, mugiye kuba mwabona iherezo ryabo, ndetse mugiye kubona ko bagiye kuba bajya muri gereza. Ese bizagenda gute, bizarangira gute? Ko navuga ko ahangaha ibintu bigiye kuba byaryoshye cyane, yuko mwaje kubona ko Kamarade nawe ari gushaka Emile, gusa mugiye kubona ko Kamarade agiye kuba yabona Emile. Ese bizagenda bite? Babwira ati ndabakunda cyane kandi mbahoza ku mutima. Ciao ciao.